ijambo ni ryawe. murakoze cyane umuvandimwe Sixbert, nk'uko watangiye ubivuga wavuze uti umuvandimwe wacu Theogene avuze amagambo maremare aremereye ajyanye n'ubumenyi afite burebure mu nzego zinyuranye yagiye akora mu mashyaka ashaka impinduka ajya no mu bikorwa by'intambara. Yavuze ikibuze muri n'opposition gituma nyine abo wenda bavuga ngo nimuze baribagiwe ibyo bagiye bakora nka muyaga mu myaka ishize itari myinshi, bagahamagara abantu mu by'ukuri babahamagarira ubusa mu bintu bishobora kujya none irudubi bikanatesha mu by'ukuri n'akari gasigaye no kwemerwa na credibility yayisigaye nkeya muri opposition. Ibyo byose nyine yavuze ati hari umugande washatse kudukabya avuga ati awe ntunzi muri nyana zimbwa. Twe ntabwo tubwiye abantu muri opposition ibintu bijya kumera gutya, ariko uburyo yabisobanuyemo abantu barakwiye kwikubita agashyi, ariko rero batarangajwe imbere n'abantu bagombye kubazwa amahano bakoze kandi badahwema n'ubungu gukora. Mu mazina yavuze ari imbere hari Kayumba Nyamwasa na Jean-Marie Vianney Ndagijimana. Ibyo yavuze ni ibintu bizwi byose, ari ibya Kayumba ari ibya Ndagijimana, ninde utabizi? Wenda tuzabigaruka nawe Sixbert waranabihagazeho, ahubwo tuzabigarukaho wenda igihe nikigera. Ariko icyo nshaka kuvuga nyine ni uko hari abatibuka b'abanyarwanda. Mu by'ukuri hari ibintu nagiye mvuga kera n'abandi benshi babizi, bavuga yuko rimwe na rimwe usanga abaturage n'aba kenshi bagira ubutegetsi bubakwiye. Umuntu yavuga ati abanyarwanda rwose niba abanyarwanda barageze aho bagira ubutegetsi bw'igitugu bwa Habyarimana bwa Kagame gutyo ku isonga mu munsi, nabo ubwabo abanyarwanda hari ibyo bagombye kwibaza. Atese abanyarwanda aho ngaho, buri munyarwanda wese ku bushobozi bwe nta cyakorwa kugira ngo tugire abategetsi koko bafitiye igihugu urukundo, bakunda abatuye igihugu. Bityo muri uko gukunda igihugu, gukunda abagituye, hari ibyo abantu baba bagomba kwirinda. Iyo urebye rero ingoma zagiye zibanza zose kenshi ni iya Kagame, benshi bagirwa bagashaka kuvuga ngo ya Kagame gusa. Iyo ugiye muri opposition igwiriyemo abahutu usanga bifuza kuvuga ibibi bya Kagame, no kuvuga ibibi by'abatutsi. Wajya kuvuga ibibi bya Habyarimana cyangwa se byo muri parmehutu, intoro zikavuga. Icyo ni ikibazo gikomeye, wenda ntitwagikomojeho. Hari byinshi yavuze mugenzi wacu Theogene, harimo n'ibyo atavuze wenda twazagarukaho, kuko yavuze ibintu birebire cyane bikomeye wenda bitewe n'uko abantu bazagenda batubaza ibibazo twazakongera tukagaruka kuri izo za suje, nubwo bwose atari bwo bwa mbere azivuze. Ariko uyu munsi azivuze hari ikintu kimuritse, ikintu cy'ubuhutsi, ikintu cya muyaga cyabaye ejo bundi ku itariki ya 23 na 24. Wibukije mu kanya uti muri kino kiganiro turasobanura impamvu ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement rititabiriye inama yahuje kuri murandasi amashyaka n'imiryango yigenga ku matariki ya 23 na 24 Gicurasi 2020. Gusa rero ahubwo niba hari icyo ntashubije kugisubiza mu bandimwe Sixbert, hari icyo nshaka ndabona n'amasaha agiye, hari icyo nshaka gusozereza. Hari ikintu ndoba na Dr. Theogene wigeze kwibutsa uwo mugani wa Marx, yagize ati la honte est un sentiment révolutionnaire mu gifaransa, cyangwa shame is a revolutionary sentiment. No kuvuga kugira isoni ubwabyo n'indangagaciro z'umuntu koko w'umunyampinduka uri mu mpinduka. Kugira isoni ibiriho bikorwa byakozwe muri bariya bavuga ngo ntibafite aho babogamiye n'amashyaka, ni ibintu bikojeje isoni urebye mu mateka ya vuba aha ngaha atari ya kera twavuze. Urebye byakozwe
byapfuye n'ukuntu byangije isura ya opozisiyo y'abanyarwanda. Kugira isoni rero, barakwiye kugira isoni abanyarwanda bose bavuga ngo abantu ntibashyire hamwe, bari bakwiye no gushyira imbere iyo santima, iyo ndangagaciro niko umuntu yavuga igombye kuranga umurevolutionneri, kugira isoni zo gukora amabi ukayarenzaho mu mwanya wo kujya kuyasobanura no gutanga ibisobanuro ku mabi bakoze, ahubwo ukabwira uti ni jyewe n'igihe wabagira nijye uzabageza i Kanani. Ku mugani bibutsa Mukamutsa avuga ngo Kayumba ni Gedeon. Gusa rero mu kurangiza rwose ndumva mba narangije jyewe muri kino kiganiro, numva mugenzi wacu Theogene yavuze ibintu biremereye kuko ntabwo ugomba no gutindaho, yabivuze birahagije birivugira. Hari abo bantu nyine ba mwene data ba Ndagijimana, ba Mukankusi, mwene data w'umuntu yanamwiyoreye kuko mu by'ukuri ni Kayumba na Ndagijimana, abo ngabo bariho baragenda bakwiza amakuru yuko tuzaza twebwe. Hari n'abandi nyine ngo bataje, barahari hari bashyaka ataraje, ngo abo bose ngo nta n'umwe wavuze ko atazaza mu nama itaha. Bisobanura ko natwe turimo. Yabivuze mu nama mu kiganiro bagiranye ku itariki ya 25, hari kuwa mbere, ku itariki ya 25 z'ukwezi gushize, kuwa mbere ushize, babivuganye n'abanyamakuru. Ejo bundi rwose ejo bundi ku itariki ya 30 barongera bisubiramo Ndagijimana ngiye gusubira mu magambo ye kuri kwitaka, yagize ati ubu rero mu by'ukuri urebye ari amashyaka ya politike yose akorera hanze, ari imiryango yigenga itometse kuri leta y'u Rwanda, yose yarabonetse keretse abari bafite impamvu, nk'umuntu urwaye cyangwa se urwaje umwana, urumva ko atabasha kuza mu nama, ariko nta mpamvu n'imwe ya politike yabujije abantu kuza muri iriya nama. iriya nama. Urumva rero ibyo nibyo yavuze ejo bundi, asubiramo mu byo yavuze ku wa mbere ushize. Ndagira ngo rwose tumwihanize tumubwire ko tutazaza mu manyanga, tuzaza mu bintu biteye isoni kuko twe turazigira, turi abantu bafite indangagaciro z'impinduka, tugira isoni zo gukora amabi. Ntabwo tuzaza ibyo twabivuze twabitekereje yikomeza kutubeshya, turivugira abandi bazivugira. Ntabwo tuzaza muri ayo manama ya muri ayo manjwe, muri ayo mahano, kandi tuzanakomeza tunayamagane. Murakoze rero, Sixpence wasubirana ijambo, ndumva jewe rwose nta kindi navuga. Urakoze cyane Bwana Joseph Ngarambe. Wa mugani ukoze hasi, ndumva mbese uko usobanuye uti ntabwo tuzaza muri izo nama zidafite gahunda ifatika, ndumva koko niwo murongo mwishaka dufite kugeza ubu ngubu, cyane cyane ko nk'uko Dr. Theogene Rudasingwa bisobanuye, ikibazo gikomeye mu by'ukuri ntabwo ari uko abantu bahura ngo bajye hamwe base naho bikiri igitabo bavuge ko bageze kuri ibi n'ibi. Igikomeye ni uko abantu bagaragaza bwa bwitange koko. Yatanze n'ingero z'ukuntu yenda ntiyanabisobanuye, aho ntiyasobanuye cyane aho ngiye kuvuga, ariko numva hari igihe twaganiraga tubwira ati nko mu nkambi nk'umuturage rwose, umuntu w'impunzi yafataga n'inkoko cyangwa n'amagi n'iki akabitanga kugira ngo ashyigikire urugamba, kugira ngo mbese agire icyo akora gituma urugamba abantu bariho ubwitange, mbese agaragaza ubwo bwitange. Kandi ko ugasanga umuntu yitanga, umuntu akagira icyo umwana we akamwohereza ati nagende natabaye. Icyo kintu kuko nta gihari igihe ubwo bwitange abantu batabugaragaza, igihe abantu batarakanguka ngo bagere aho bumva ko bagomba kwitanga, umuntu akiyibagirwa akitanga akavuga ati iki ni gikuru. Kandi tugatanga ingero nkatwe
tugeze no muri iyi myaka turakuze, turi mu bihe mbese ibihe tugezemo ni twe twabaye abahamya n'ibyabaye mu gihugu cyacu, by'aya marorerwa yabaye muri iyi myaka ishize 50. turi abahamya babyo. ni turamuka tugiye tukarenga ntacyo duhinduye, nibura tutanasigiye n'abadukomokaho n'abadukurikira, tutabasigiye inzira y'icyerekezo gifatika cy'ubwitange. ni ukuvuga yuko koko nk'uko Dr. Theogene abivugaga ati abahutu bazakomeza babe muri ubwo bucakara, bazakomeza babe nk'ingaruzwamuheto mu gihugu cyabo, mbese imyaka n'imyaka. ni ikintu gikomeye cyane, kuko icyo abantu bakeneye ni ugukanguka, ni bwa bwitange. ntabwo icyo abantu bakeneye ari uko ari bwa buru bwinshi bw'abantu bishyira hamwe ari benshi cyane kugira ngo babe bakora nk'amatangazo akomeye akakaye, noneho ugasanga se abantu bacitse ururondogoro bati icyari cyarabuze cyabonetse. simpamye rero ko icyari cyarabuze cyabonetse, sinanahamya ko muri buriya buryo icyo ngicyo kizanaboneka koko. ikindi ni ubwo bwitange, ni rwo rufunguzo. ikindi kuvuga ngo abantu bazahindura ibintu, uzahindura ibintu ute wowe ubwawe utemera nawe guhinduka, udafunguye amaso ngo urebe kure y'ubwoko bwawe, kure y'amateka yawe, kure y'agatsiko ukomokamo, kure y'akazi waba ukomokamo, kure y'amashyaka cyangwa se n'imitwe ya politiki wabayemo. amaso yawe igihe cyose atazarenga aho ngaho ngo urebe amakosa yabaye, ari ayaba yarakozwe n'abo dukomokaho, cyangwa n'izo za politiki zose twagiye tubona cyangwa se twanabayemo. igihe tudasubiza amaso inyuma ngo tuvuge tuti ibi byari bibi, tunabivuge, tunabyerekane, tunerekane n'abo byabaye bibi, dutange n'ingero z'abagize n'urwo ruhare rwo kugira ngo ibintu bibe bibi. igihe tutazatera iyo ntambwe ntabwo tuzahindura ibintu, kuko ntiwahindura ibintu nawe udashobora kwihinduka. ndumva rero ibyo twateganyaga kuganira muri iki kiganiro ibyinshi twabivuze. nagira ngo mbere y'uko tugana ku musozo nongere ndumva Ngarambe we yavuze ati yewe ati ni ibyo ngibyo nari nateganije, ati byinshi Dr. Theogene Rudasingwa yabivuze, kandi kuko yabivuze ati nta bindi nongeraho. ndagira ngo numve niba Dr. Theogene Rudasingwa ntacyo ashaka kongeraho cy'ubutumwa yatanga, ahereye no kuri ku busesenguzi amaze kugaragaza n'inyigisho atanze, kuko genda bifata nk'inyigisho. uburyo yabisobanuye ni ikintu gikomeye koko. njye nibaza ko abantu b'abalideri, abantu bavuga bati twarahagurutse turashaka guhindura ibintu mu gihugu, igihe abantu bazaba batekereza bakageza kuri kuriya kandi bakitanga, nibwo koko ndavuga aba bose tugenda dusobanurira. nk'ubwo abantu baravuga ati mureke dushyire hamwe, abadushyigikiraga ubu ngubu bacitse intege, abantu ntabwo bariho badufasha, abantu bose barashaka ko abantu bishyira hamwe. mu by'ukuri ubutumwa abanyapolitiki tutumvise si uko abantu bashaka ko babona dufatanya akaboko gusa, ni uko batureba bakabona ko koko natwe ubwacu duhumeka ya mpinduka twifuza, bakabitubonamo, bakabona ko twitanze, bakabona ko umuntu yitanze kuko ko icyo kintu yakitangiye. ariko nugenda ugasanga abantu barabaho nk'abahinzi, barabaho nk'abantu b'abami aho bari, birumvikana ko nyine bitoroshye kugira ngo wa muntu akubwire ngo hari ibintu ashaka guhindura mu gihugu cye, ngo uwo muntu ngo